Nje byambabaje kuko urabona Sky2 yimukiye muri no karitsiye vuba rero ejo bundi bibye hano uyu munsi ndi kwa Sky2 ubwo natwe nyine nitwe dutahiwe ubuse turajya turara hanze sinzi pe natwe nukwirarira ariko bibaye byiza nirondo ryajya rizamo Ikibazo cy'umutekano muke ni ikibazo gihuriweho n'abaturage batuye muri aka kagari ka Gasanzeho muri uyu murenge wa Nduba aho ibi byagarutsweho n'abahatuye mu gitondo cyo kuri uyu wa kane nyuma yaho ibisambo byigabije urugo rwahahirwa basenga Timote uzwi nka Sky2 mu izina ry'ubuhanzi bagacukura inzu babanje gufata indobo yuzuye amazi yagiye yifashishwa mu kunyanyagiza ku nzu ubundi barayiharagata bakuramo itafari rya rukarakara binjira muri iyi nzu bakuramo televiziyo nkuko nyirubwite abishimangira ntako bimeze kabisa ntako bimeze rwose nta rukundo rw'injyana natashe nimugoroba nzananiwe mba mfashe ikinini ndakinywa cy'umutwe mba ndaryamye ako nkajya numva abantu bari guserera muri hudu kwa kunanirwa ndanje ndavuga se uwabyuka nyimara kubyuka nahise nsanga inzu yanjye bayibomoye nsanga batwaye flat urabona haracyana tose uburyo banyibye bakoresheje amazi bafata amazi bayamena ku gikuta barangije barasenya binjiramo imbere ikintu cyo kigomba kongerwa nimba ari n'umufungo tuwongere nimba ari amafaranga tuyongere y'umutekano ariko tugira abanyerondo benshi cyane muri karitse kuko karitse yacu ibisambo byo ni munange bimeze gutya Ubwo twahageraga twasanze batatu mu bakekwa kugira uruhare mu kurigisi televiziyo bamaze gutabwa muri yombi ariko bose bitana bamwana nta wemera ko yabagize uruhare mu iyibwa ry'iyi televiziyo Nje nago ibyo kosa ndikora Ubu ni mpamvu bagukeka ari iyi Wenda ni imiserero twaje kugirana n'abantu ariko nago kwibwa kuri uyu mugabo tubiziho pe Nari ndi kumwe n'undi musore ujye undangira akazi tuvara ku kabare tuguze icupa noneho hagira abantu baza batuzana bashaka ko turwana turabahunga njye naha hano ndavuga tureka tumanuke twinywera inzoga yacu dutahe watahangira hakurya ndavuga ati singuherekeza katwica no ku matafari tunywa inzoga nishira utahe nanjye nahe haba haje uyu mugabo arangije turamusomya na waradusomya ko yari ari kumwe arangije ahita dufa afata mu ishati gutya ndavuga ati muri ibisambo kazungu nimwe mwamwibwe kazungu wa hano ati tugende turebe kazungu nidusange twe twamwibye cyangwa atatuzi ubwo muradukorera icyo mushaka ubwo we ntiyabyumva ite na ryacupa abadaheraho ankubita nibwo umugabo yahahingutse asanga aranze avuga ati reka guhohotera uyu mwana te ntabwo ndi igisambo Njye nari umujaridine kwa metre Isaya. Kora ibya jaride kwa metre Isaya. Hari ubuyobozi, ubundi ubuyobozi bwo butanga amakuru. Nibwemeza ko ndi igisambo, oke ndaba ndicyo. Byari byo kuba ntabwo birimo njye icyo kosa nimo ko nasanze babarwana nk'abakize. Uyu nguyu n'uyu n'undi. Bamwe mu baturage bashimangira ko umutekano ugeraniwe bagasaba ko bakabaye bongererwa abashinzwe umutekano nk'urwego rw'abanyerondo basanzwe bihembera. Umutekano ni muke kubera ko ubungu n'ibinyagutaziriguririya ntago zamenye ibyabiri hano muhasangaha kugira ngo imuvugije induru bagurura ntago bari hanze babahari ariko utayivugije ntago babimenye rwose inaha haribwa pe ariko ntago turamenya ngo hibwa n'abandi kuko naba ngabajyanye bamwe muri bo nabo hari utuntu babura rero sibo babibye ejo bundi nanjye baranyibye mu nzu saa munani n'igice z'ijoro ndakanguka nsanga bamaze gupakira imyenda na mpure birutse ampure bayita hano mu muhanda imyenda barayikomezanya ubwo rero ijoro ryashize Sky2 umuturanyi wanjye nyine bahise bamwiba nawe n'ubundi n'izo saha bamwibiyeho umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Nduba Nibagwire Jeanne ku murongo wa telefone yadutangarije ko iki kibazo bakimenye kandi ko abakekwa bamaze gutabwa muri yombi akizeza abaturage ko bagiye kubongera abanyerondo ngo dore ko ari nabo bagira uruhare mu kubashakira agahimbaza munsi ikibazo twakimenye ngo umuturage inzego z'umutekano zanahageze hari abakekwa rero bafashwe bagiye gukurikirana na mbere ni umuturage ugomba kucunga umutekano w'urugo rwe
Ya kabiri no gutangira amakuru ku gihe ku baturage hanyuma n'irondo ry'umwuga dufite rigafatanya n'abaturage kwicungira umutekano. Ubwo twakoraga iyi nkuru urwego rw'ubugenzacyaha rwari rwamaze kwakira ikirego cy'uyu wibwe, iperereza rigikomeje kugira ngo hamenyekane ababa baraza rwantambi abaturage batuye muri aka gace, mu gihe bamwe mu batuye muri kano gace basaba ko ibi bisambo byaraswa nk'uko bikomeje kuraswa mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali nka kimwe mu byagarura ituze n'ihumure mu batuye muri aka gace ka Ndubi. TNTV mu murenge wa Nduba mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi. Baza bambaye sivire bakadukubita bakatwandagaza bakatwambika ubusa ari abajura turabaze gute nitwa twabaranguriye tukabitereka hano mu kibuga ubundi ikibazo ni ikihe baba bafite batari barayitwara kuyitwara numenya aho iri mu kuyibaka bakakwaka amafaranga nabwo ukabona ni amahita mufitanye ukabyura urage bakora mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara ahazwi nko mu Nkundamahoro bakomeza bagaragaza imbogamizi baterwa no kuba basora mu gitondo nyuma yo gusora bakagarukirwa na babandi babasoresheje bakabirukankana bakagenda babamenera imari baba baranguye abaturage bakabifata nko kuba ari ihohoterwa dore ko baba batanze umusoro baba baragenewe hamwe n'ubuyobozi bwabo. Ibi babitangarije BTN TV mu gihe bari bamaze guserera na bamwe mu bayobozi babo babasaba ko babahereza isoko cyangwa bakajya babasoresha ntibongere kubirukankana. Badusoresha senyi saa bitewe n'imari bakubonanye nyuma bakatwirukankana mutubarize impamvu. Iyo bagufashe imari barayitwara kuyitwara numenya aho iri mu kuyibaka bakakwaka amafaranga nabwo ukabona ni amahita mufitanye ukabyura. Bashinzwe nyine baradusoresha badusoresha niba batwirukankana n'ubundi. Ntabwo twongeye ntabwo nyiza. Ntabwo yiza. Ariko bavuga ko bakorera mu hano. Abafagitire se nayo baduha. Uri umurasaba icyo ubuyobozi? Turasaba ubuyobozi ko batuvugana na basi nimba ari n'isoko baduha byo gukorera.